nubwa mbere mbonye abanyamakuru bamfotora sinzi niba bari bworoherwe no kuza kubona isura yanjye ubusanzwe menyereye ko dufotora abandi turanga ko umuntu urabona nka muyoboke ukuntu agize arya na cyusa akabagize asaba ko rero hari umutayeri uzaba uhari koze cyane nitwa Sko Mutesi ni byiza ko nubwa mbere mbonye abanyamakuru bamfotora sinzi niba bari bworoherwe no kuza kubona isura yanjye ubusanzwe menyereye ko dufotora abandi uyu munsi rero ndishimira ko muri iki gitaramo tuzatarama tukizihirwa ndi umuyobozi w'ikinyamakuru mama urwa Gasabo Scovia Fashion Shop twifuza ko abantu baba bari muri iki gitaramo bambaye neza baberewe twidagaduye hanyuma tukazanywa mu rugero gutera inkunga iki gitaramo ni gushyigikira uwo ari we wese mu buryo bwe kandi ndi buvuge ngo ku bihangano byacu bwite bitarimo iby'abandi twatiye abari aha kuri pano bose rero nkurikije uko numvishe bavuga barankeneye kuko ndi umwe mu bafite impamvu yo kumenyekanisha ibyo bakora ndabashimiye ni munyoboka murakoze cyane Scovia turashimira ndetse n'abafatanyabikorwa bacu bagize icyo bavuga ku mpamvu ndetse wenda n'umwanya bahaye iki gitaramo Migabo Live Concert kigomba kuba tariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu muri Camp Kigali Ruth Joel ndetse na Chris Nick ndetse na Maria Yohana n'Inganzo Ngari bakazamufasha muri iki gitaramo reka twihute cyane twerekeze mu bibazo by'abanyamakuru bavuye mu bitangazamakuru bitandukanye kugira ngo nabo bagire icyo babaza abari kuri pano yacu Janvier murakoze nshaka kubanza gushimira cyusa kuba agiye kuduha konseri nyuma y'imyaka irenga itandatu ari mu muziki ni igitaramo cy'ubwite agiye gukora nashaka kumbaza igitaramo cyise Migabo Live Concert abantu baribaza se hari indirimbo nyinshi uzaririmba ese wenda bishobora kuzaranya noneho uduhaye na alubumu yitwa Migabo inyuma y'uko tuzaba tubonye igitaramo cyangwa bizarangira aho ngaho ariko se birashoboka ko twabona n'iyo alubumu yitwa Migabo wenda umuntu akazaza aniteguye no kuzagura amasede hanyuma icyo nashakaga kubaza muyoboke hari ukuganiriza umuntu ukumva arabyumva ko ashaka ko yakora konseri ariko se mumuganira mu minsi ya mbere wabonaga byumva ko yakora igitaramo cye bwite hanyuma kuri Ruth Joel umwaka ushize nibwo wamuritse alubumu yawe hashize amezi menshi n'andirimbo nshya tubona zawe bwite hari n'amakuru avuga ko ushobora gukora kuyindi alubumu yawe nshya sinzi niba ibyo byaba bihari ese urateganyiriza iki abafana bawe urakoze murakoze iki gitaramo nakise Migabo Live Concert bitewe n'indirimbo nahimbye yitwa Migabo Migabo ni indirimbo nahimbye mpimbira umukuru w'igihugu intore zirusha ishinka ntambwe impamvu nayise Migabo Live Concert nkabishyira no ku itariki 8 z'ukwa gatandatu nuko hazaba habura iminsi mikeya tukagwa mu nka ni umusanzu wanjye rero nk'umuntu wo gushimira imyaka 30 cyane ko njyewe yanyoboye neza nishyuriwe n'igihugu kuva muri segonderi kugeza ku universite rero numvaga ngomba kumwitura
nkamuhimbira indirimbo nkanakora n'igitaramo cyo kumushimira. Niyo mpamvu nayise igitaramo nakise Migabo Live Concert. Kuri album ntago navuga ngo nzaza muri concert mfite amasede, cyane ko muri iki gihe nta muntu ukere ukizana amasede ngo bagure, ibintu byose bisigaye biri kuri digitale. Ahubwo nyuma ya concert nzashyira hanze album ebyiri cyarimwe. Album ya mbere izitwa Migabo, ya kabiri izitwa Muvumwa Amata. Rero ni muri ubwo buryo rero ntago ku munsi wa concert nzazana amasede, oya, nyuma ahubwo ya concert nzashyira hanze album ebyiri cyarimwe. Urakoze. Ikibazo gikurikira ni Alex. Jambi ku Nyarwanda arabaza ati kumubwira umuntu yahise abyumva. Yego yahise abyumva kubera ko niyo mpamvu turi hano. Iyo atabyumva wenda twari kuba twarabiteye ipine. Nakubwira nti cyusa ndasazwe n'inshuti yanjye n'umuntu tubana umunsi ku munsi ngira ngo abajye bajya mu bitaramo nuko tuba turi hamwe n'inshuti yanjye. So kumubwira rero ni uko nabona ngo nawe byari bikwiye. Buryo umuhanzi araririmba akabona indirimbo nziza abantu bakazikunda, ariko ntabwo bategura ibitaramo, ntabwo yabikora byose icyarimwe. Abakeneye wa muntu w'uri iruhande kandi nubwo ko atari kubyanga, kuko ni ibintu mazemo imyaka irenga 10 ntegura ibitaramo. Mugenzi wanjye ntabwo akunda kujya imbere ya kamera fiacre, cyane bajya bamwita ngo ni Bubu muri gospel, kuko Bubu yategura agasacyura. So yateguraga gospel concerts hamwe na gakondo. So tuza gukoza ingufu rero kugira ngo tujye tubikorana byose. Namugejeje igitekerezo nk'uko nababwiye mbere, tujya kureba Cyusa tumuhamagaye dusanga nawe yabitekerezaga, ariko yibaza nawe ati nabihera he, kuko ni umuririmbyi araririmba akajya muri studio akakora ibitaramo, ariko kugira ngo ategure igitaramo cye nk'iki ngiki nk'uko nababwiye ibasa nk'aho aba yinariye n'umuziki nk'uko nababwiye kare, ni igitaramo cye. Nubwo abahanzi bageze baza kumutera ingabo bituga, ariko kiba ari igitaramo cye, nawe nubwo yarabyakira neza. Murakoze cyane. Mperuka gusohora album umwaka ushize mu kwa mbere, murakoze mu kwa 12. Uyu mwaka uyu mwaka kuri jyewe nawugeneye His Excellence, kubera hari indirimbo namuteguriye ngiye gusohora vuba yitwa Mukota. Hanyuma album ya kabiri nayo ndi kuyikoraho, ariko mu by'ukuri sinzi igihe nzayirangiriza, naba ngiye kubeshya. Merci. Oya, akaruhuko kandi wumva ko tugomba kugerera neza cyane itarabaho. Mukota iri mu nzira vuba ahangaha, byiza cyane. So abandi bashaka kubaza, dufata ibibazo nka bitanu kugira ngo dukoreshe umwanya neza. Murakoze. Nitwa Jean Paul, murakora kuri Radio. Ikibazo cyanjye kijyanye n'abagenzi banjye. Tumaze igihe tujya mu bitaramo byinshi, hakabaho ikibazo cy'imyinjirire, kubera ko mu myidagaduro abanyamakuru uko buri munsi bishira bagenda biyongera, ugasanga bamwe barahageze kubera ko bazwi bahawe opportunity zo kwinjira, abandi barahageze ntibabone uburyo bwo kwinjira muri showbiz. Ibyo bikunda kubaho cyane. Turashaka kubabaza ku kibazo kijyanye n'umutekano w'imyinjire yabo, ikindi n'uburyo bazakoramo akazi kabo. Muri live concert akenshi hari igihe mukoramo live recording, ku buryo nk'abantu bakoresha YouTube ugasanga nta buryo bafite bwo kuba bashakamo content yabo mu mitegurire, noneho no ku bijyanye n'umutekano w'ababawunsa azahatubarize, hari ukuntu tujya tugera gutyo wajya nko gufotora ukabona kamera yawe barayihutaje da, nabyo mutubwire ukuntu tuzakoramo kugira ngo ibintu byacu tuzatangariza Abanyarwanda nyuma y'igitaramo bizaba bisa neza. Ariko mbere y'uko wenda manager Muvanga na Cyusa, dufite umuntu ushinzwe security hano, sibyo? Reka tumugenere umwanya tubwire amabwiriza bamuhaye ameze gute, kugira ngo tumenye dore uko zimeze. Ndabeshyira. Reka wenda mbanze uvuge ku kwinjira amabwiriza tuyamuha, ariko hari n'ibyo twabanje gukora kugira ngo aze kubabwira ibyo azakora mo ndani. Jean Paul avuze yuko abanyamakuru babaye benshi,
aya ntabwo ndi bwemere kumwese muri abanyamakuru kuko harimo n'aba social media influencer kandi tukorana nabo ntabwo ari umunyamakuru icyo nababwira rero abanyamakuru mwaje hano mwagana ibinyamakuru byanyu mwese mwemerewe kuzaza ariko ikijyanye n'aho muza hagarara mufotora iyo ni sekiritaya y'ushinzwe sekiriti kuko nk'uko muhagaze gutya muri imbere y'abantu baje mu gitaramo bishyuye ntabwo ari byo hariho pozisiyo bazabereka muzahagararamo kugira ngo mufate fotogeni zanyu this time buri muntu wese azaza kuri kontenti mu gitaramo cya migabo dukeza aya mahoro dufite umudendezo dufite muzaze mubwire abanyarwanda ibyo cyose yabakoreye ndibaza ko RBA ariyo ifite ntuza nini cyane kuzana bicishaho live so ariko abandi muzaze ariko habamo wa mutuzo wo kutaza kubangamira umukiriya umufana wa cyusa waje aje kureba igitaramo niyishyuriye so ibyo ni byo nababwira aho kujyanye pozisiyo ko muzahagarara n'iki dore ubushinzwe ni Gatete nawe twamuzanye aha ngaha kugira ngo akire icyo wabwira ariko ikintu nongera ngo mbabwire hari muze muza kwiyandikaho kugira ngo tubagenere n'uburyo muzinjira n'abarabo twahamagaye ntabwo twahamagaye abantu bamwe bose twababwiye ngo baze nanone kumbura uje gukora inkuru urugero twararugendanye utarageze na posti utarageze n'ikintu na kimwe uvuga rimwe na rimwe bafata nk'abantu bize mu gitaramo nabo kuko natwe turi abantu n'ubwo ibitaramo biba byabaye muza kureba kwinjoyinga music ariko nta kintu ugeze nta kintu kimwe ugeze utangaza uraje urambwira uti mvuye kuri umushumba.com nakubaza se ni urugero rero mpanze sinzi n'ibibaho zisigaye ari nyinshi nakubaza se byibuze aricyo ugeze uvuga kuri iki gitaramo ntabyo wowe waje kubera ko uzi ko ukoraho rimwe na rimwe mujye mujyana n'ikibaranga kubera yuko hari igihe uza uri n'umunyamakuru kubera ko tuziranye ariko ntahari hari igihe usanga ntahari n'agatete atakuzi ariko umweretse n'aya bajya ariko sivuga ndavuga ngo ni tatu y'iminota rero ntabwo twafata abanyamakuru bose n'abo muhinzi n'ubworozi ariko ntibaza ko bazaza yarayaraje niho bazaza ariko bazi bafite n'iyo karita y'umunyamakuru so turaza gutanga rero lisiti muze kwiyandika kugira ngo uzatworohere murakoze cyane ku bijyanye n'umutekano njyewe magana leta gageti esi limitedi ni kampani itanga umutekano mu mayiveti menshi atandukanye n'ubushize yakoze muri turu di rwanda umuyobozi muyoboka bivuze neza kijyanye n'abanyamakuru hari uko bazaduha burifingi kandi tuzagendera uko bikwiriye mu bijyanye n'imyinjirize tuzatangira kare bishoboka kandi bizagenda neza cyo turabyizeza yaba indani yaba hanze aho basikaningira amatike bizakorwa neza ijana ku ijana umutekano uri tayari murakoze si twafata ibibazo nka bibiri si kugira ngo cita murakoze nitwa Jules William Niyitegeka umunyamakuru nkaba n'umukozi kuri platform yitwa cita magic abayikuriye batugiriye icyizere ikibazo cya mbere ngenda kibaza mutesi rutijoweri kuri guseka batugiriye icyizere abadukuriye ndakibaza mutesi sikoviya usibye kuba uri umunyamakuru ufite fashoni shopu yanakwitiriwe sikoviya fashoni ni uwuhe mwihariko cyangwa ni izihe porodagiti zidasanzwe uzaba ufitiye abantu bazaza mu gitaramo cya cyusa ku buryo n'umuntu uri buze kureba sikoviya tumenyeye kuri mama Rwagasabo nubwo agira fashoni shopu umwihariko w'imyambaro afite ni iyi hari amakuru njyewe mfite ko imwe mu myambaro harimo ibara ry'ubururu umweru umutuku hariya rinini nibagiwe iyo gahunda niba ariko bimeze ubwo uratubwira ikibazo cyenda kibaza cyusa dusanzwe tukubona performance zawe mu bukwe dusanzwe tukubona uperforminga mu bindi bitaramo watumiwe nk'umuhanzi cyangwa n'itorero ryawe cyusa ni nkera performance uzakora mu gitaramo cyawe migabo live concert izaba itandukaniye he n'indi shusho tukuzimo ikindi nkibaze muyoboke kiraza kujyana n'icyo Jean Paul yabajije ariko wenda yabarije abanyamakuru gusa ikijyanye n'ibitaramo byo mu Rwanda dukunze kubona nyabyita akavuyo k'imyinjirize y'abantu ugasanga umuntu waguze tike ya VVIP abuze aho yicara abantu baguze
table y'abantu umunani n'abantu bane bahuza aho bicara ugasanga ni ibintu bigaragaye nabi mu izina ry'umuhanzi niba ari igitaramo cya cyusa nkagira nk'abaho nicara ndagenda mvuga ko ibitaramo bya gakondo byose ari kimwe musore kutugira n'ikijyanye n'amasaha kenshi mwamamaza amasaha y'ibitaramo muvuga ko imiryango izafungurwa saa kumi n'imwe show time ikaba saa moya bikagira saa tatu z'ijoro abantu barambiwe ikibazo cya kindi ndakibaza Chris Neat kuba agiye guperforminga muri iki gitaramo dusanzwe tumuzi nka producer mu bisumizi ni uwuhe mwihariko ntabwo tumenyere kubona music producer wa audio ari kuririmbira abantu we afite uwuhe mwihariko murakoze murakoze cyane Chita reka dutangire kuri Mama Scovi Scovia Fashion Shop arakoze cyane aho ntandukaniye n'izindi fashion baguteze interview harya sinumvise mu buzengara arakoze cyane umwihariko wa Scovia Fashion ugomba kuba hari byanga bikunda nkuko nanjye ndi hano mfite umwihariko byanga bikunda ntandukanye n'undi uri hano ari nayo mpamvu ndi kuri pano uri kuri kamera urumva ko harimo itandukaniro cabana nibyo wowe ukaba uri aho uri umukozi igenda ishef yego itandukaniro rihari kuri Scovia Fashion nuko ubusanzwe tumenyereye ko fashion ziza abantu bazisangaho zikorera ku mazu runaka muri bitaramo bitandukanye iki ntabwo aricyo cya mbere ndibe nitabiriye njye ntabwo namamaza izina gusa nzana na produwi iyo nazanye rero imyambaro hariyo mba mfite hari amabara wigeze kuvuga njye nk'umunyamakuru urabizi ko ntashobora kwerura ngo mvuge ngo naya ariko hari amabara nk'ubururu umutuku umukara tugashyiraho ibirango bitewe n'ukuntu wabyutse umeze ayo nayo turayafite bene nk'uko urumva ubundi uvuga inkuru ku buryo yumvwa n'uri ku rwego rwo kuyumva si ngombwa kuyivuga izo nazo zirahari ariko iby'umwihariko turanga ko umuntu urabona nka muyoboke ukuntu agize atya na cyusa akaba agize birasaba ko rero hari umutayeri uzaba uhari agafata ibipimo neza nyuma y'iminsi ingahe agashaka umuntu wihuta akagusanga aho uri udataye akazi dukora cyane mu masaha menshi kandi tugamije niwo mwihariko uhari niba guha ishati ugasanga hatariho iryo zina Scovia Fashion ahantu hatabonwa na buri wese usibye we wayiyishyuriye kuko sinya nkunda abantu bavumba umwenda wiguriye nubona utariho uzamenye ko wawugurishije atawukuye iwanjye byanga bikunda rero hariho ariko abatangiye kuza bazaseruka nubareba uzajya ubona akeye ujye umenya ko ariho yanyuze batangiye kuza kugira ngo tuzaze mu gitaramo dukeye waba ufite ikindi wambaza birarangiye amabara ntago nayavuga ko amabara niyo mfite menshi ayo mabara ndayafite intare ntayo nari navuze ariko hariho ikirango murakoze cyane ikindi kibazo Chris Neat murakoze cyane yambajije ngo ntabwo hamenyere ko umuproducer aririmba ariko njye niyo tandukaniro ryanjye nuko ndi umuproducer ariko nkanaririmba kandi gakondo indirimbo z'umuco so niwo mwihariko performance yanjye sinavuga uko iteguye kuko ubwo naba mvuze naba nsa nkaho mpise mvuga ibintu abantu bazabona ariko iteguye neza cyane Alex reka mwongereho gatoya uyu ni umuhanzi wize ku Nyundo wize umuziki yabaye na Miss ku Nyundo wa hambere so rero ngira ngo abize ku Nyundo mujya mubona performance zabo subiza icyo ariko icyo wambaye nakibagiwe tu nabarije abantu baza mu bitaramo byacu niba nkunda gakondo nje mu gitaramo cya cyusa ari bwo bwa mbere nje mu gitaramo dutekereza no ku bantu baje mu Rwanda bwa mbere nkagira mu gitaramo saa kumi n'imwe kigatangira saa tatu z'ijoro ariko umuhanzi wa mbere ajya kuri stage uburyo bwo kwinjira tugera mu bitaramo ugasanga umuntu ushyira itike y'ibihumbi magana abiri mwavuze ko wenda azaba afite bottle ya champagne ntayihari
cyangwa se wenda muzanye ibisindisha wenda umuntu atanywa inzoga ikindi kwinjira kw'abantu hari giye bizama kavuyo ugasanga umuntu waje mu gitaramo atwaye iyo shusho nk'ari yo shusho y'ibitaramo tumenye ibyo byo mu Rwanda byose reka tuvuge ibyiza kubera yuko turabifite byinshi reka mere ko cyo kwinjira kw'abantu yahagera guzita cyo gusanga nakareme ari ariho yicaye twakoranye n'iya kampani ubona iTech ngira ngo abaguze amatike mwabibonye uragura itike ikakwereka tembe yawe na bara ba VIP ikakwereka na site yawe so uza gufite itike bazinjira avuga ati ndi kuri tembe 10 site 3 bizaba byoroshye cyane muri iki gihe abafite na VIP itike zabo nazo ngira ngo zirakwereka aho uzaba wicaye ko zitandukanye niza VIP zo kuri tembe ndetse naragira inyuma ibyo abafite amatike bazajya bubenye bazajya yirebaho bamwereka agomba kwicara mu gihe amatike asanga asa nkaho asa yose icyo rero ni uburyo iTech yadufashije ndetse nanayishimira cyane kugira ngo dutandukanye ya matike itike yawe ufite unayereke ba bana ba Kigali Protocol ndetse n'abo bashinzwe umutekano wa Bosa ba Gatete kugira ngo babe bakwicaze neza mu mahoro winjiye hanyuma ikijyanye n'amasaha amasaha buriya rimwe na rimwe njya mbibwira ngo mwebwe itangazamakuru muribwire n'abaza mu bitaramo turavuga ngo umeze saa kumi n'ebyiri akaza saa moya mwebwe nibibabwira mukaguza igitaramo cyatangiye ntimufotore intebe gusa mubwire ngo igitaramo nticyatangira kandi umuhanzi yahageze abahanzi bahari saa mitanu zirindwi na rimwe musanga namwe mutize umurindi w'abantu ndabona itangazamakuru baba batangaza ibirimo kuhabera umuhanzi yahageze abahanzi barahari ariko this time nubwo abafana tubabwira ngo muzaze kare isaha twashyizeho nicyo gihe igitaramo kizatangirira dufite abantu yagira ngo gutangira kwinjira batatangira saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri saa moya umuhanzi azaba yageze kuri stage atangira kuririmba ibyo twabikoze kubera yuko haba harimo abantu bangana nk'amwe cyangwa harimo abatekinisiye b'ibyuma gusa tuzatangira kubera yuko uzaba urimo azaba yabyishyuriye kandi yaziye ku isaha so nubwo ari ibyo ngibyo murakoze dusigaje ibibazo bibiri hano twagiye wambajije uti dusanzwe tukumenyereye mu bukwe wambajije uti dusanzwe tukumenyereye mu bukwe no gutarama ahandi nka cyusa n'inkera atubu noneho bitandukanye bite ubu sinzi nimba uri kugenda usoma n'icyusa n'inganzo ngari urumva inganzo ngari n'itorero nabayemo mbere y'uko ntangira kuririmba njyenyine twakoze umukino duhuriyeho turi babiri rero urumva ni muzabona ibyo ntigize mbaha mbere maze amezi atanu ngitegura nizeye ko muzabona ibyo mbahishiye kandi muzanyurwa nabyo ndabizi neza yesi hari icyo cyose yaravuze ati mutwibutse na line up abahanzi bazagufasha amasaha line up wenda reka mbwire muyoboke abahanzi bazaririmbamo ngira ngo mwagiye tubavuga uwa mbere ni nyir'igitaramo nyir'ubwite ni cyusa Ibrahim n'inkera ntituvuge inkera kuko nawe murabizi ko afite itorero rye rizaba rihari n'abandi bazamufasha hakaba hariho Duti Joel umuhungu wa Musa Manuel nkunda cyane nawe azaba ahari aranahari na hano hari kuri Snape nawe abenshi batari bamumenye bamwumvaga ni producer ni umuhanzi yari umenye ari umuhanzi atarakora production hakaba na nyogokuru Maria Yohana mwitanya nyogokuru kuko abenshi hano ni mukuru cyane murabizi impamvu ataje na niwe yari muri Amerika yari afite igitaramo muri Amerika yaje ni kuroba arahari ariko nawe ni bari kuri line up ikindi ku bijyanye n'amatike ngira ngo twari twagiye tubitangaza twashyize amatike mbere hanze tembo igura ibihumbi mirongo itanu ku muryango ariko abazigura ubundi mbese munabibabwire kugira ngo banze babyumve abantu ni magana makumyabiri iriho abantu umunani ngira ngo Robert yadufashije kugira ngo zimwe mu ma sparkling wine zizaba ziri ku matebo barazizanye hano uzaba ufiteho n'iryo cupa kuri iyo tebo hakabaho na single seat wari kuzicara kuri tebo yo guhumbi mirongo itatu ubu ngubu ari ku buryo bwa mirongo itatu na bitanu
twaganiriye cyane nyuma ubundi batugore sorry Alex abantu bari inyuma mwadufashije muri gutuma press conference yacu itagenda fresh mu byo bero byanyu mani bongere so nirango ni 35 ukawa otike ubwo ni ku muryango ariko biguze none hano 30 ukicara kuri table ubwo twagiye turigira umuntu akaza akavuga ati ngiye se ko turi abantu batatu cyangwa bane turabona tebe abantu 8 so turaborohereza nabo kugira ngo bazazigurize otike baza hakabaho n'ibindi 20 ku muryango n'igwe 15 ubu ngubu ushatse kuyigura urangira online www.bitanabo.com uhita ubibona n'ibigure hakabaho n'ibihumbi 10 ariyo regula ubona na 8 ubutubwira abantu hari abantu hari batabibona mubagezeho mubohereze iriya webusayiti kugira ngo bazigure hakiri kare muzaba witeganyirije n'icyo kunywa ndumva ari ibyo ngibyo murakoze cyane Alex reka dufate ibibazo bibiri dusigaje hano hari abavandimwe turi kumwe tutari twageze icyo nabo bavuga kuri iki gitaramo baje inganzo ngari ndetse na B1 Jean nibo bagira icyo bavuga ariko reka dufate ibibazo bibiri dusigaje cyarimwe tuhite dusoza merci beaucoup nitwa Pionika Suez kuva kuri Freedy TV na 525 nayo mfite ikibazo kuri Cyusa Ibrahim ni Megabo Concert ugiye kulonshinga cyangwa se gukora irata ibigwi ndetse n'ubutwari cy'umubyeyi wacu Perezida wa Repubulika y'u Rwanda ese nyuma yayo hari indirimbo yihariye wateguye ku matora icya kabiri mu guhitamo Chris Net ndetse na Rutijoe ndetse n'umubyeyi Maria Yohana wagendeye kuki mu kubahitamo ugende no ku bandi bahanzi basanzwe bahari muri gakondo Marisan murakoze irahari ariko urabona gutegura igitaramo ntago byoroshye repetition abaterankunga ubo wirukanka ntago biba ubutuje kuba nzayishyira hanze nzabimenya nyuma y'igitaramo naho line up kuyihitamo ni ibintu byoroshye cyane nawe uhita ubibona nashatse kuneza ingeri zose Chris Net ni umuhanzi mushya muri gakondo akwiye kwereka abanyarwanda yuko ashoboye kandi ngiye nkunda umuntu ukizamuka akora gakondo rwose biramfasha kuko nanjye kugira ngo ngere aha hari bakuru banjye banzamuye kuko ndibuka kera ntangira kuririmba naririmbaga inyuma ya mama Cecile Kayirebwa nyuma ngeze aho nanjye umuhanzi ku giti cyanjye ni muri ubwo buryo rero yaje muri iki gitaramo kugira ngo agaragaze impano afite kandi arayifite pe n'umuririmbyi mwiza rutiwe birazwi aririmba gakondo neza n'umwe mu rubyiruko ruririmba gakondo afite impano ihambaye muri gakondo njyewe intumbero yanjye n'igihe nzabona nibura dufite nk'abahanzi 10 cyangwa 20 baririmba gakondo kandi twese turi bato kuko iyo urebye neza ubona ko abatonto bacu n'abatante bacu barimo barakura barimo barabyina bavamo rero tubonye amaraso mashya ari kuririmba gakondo ngiye byanshimisha niyo nicyo cyifuzo cyanjye ku buryo nko muri 2030 twaba turi nk'abahanzi 20 batoya baririmba gakondo ndabishimira cyane ruti tujya twaranabiganiraga nkamubwira ati uririmba neza urakajya ruti nkunda ukuntu uririmba fura data ni ukuri nkunda iyo umuntu ari mutoya agakora gakondo kandi akayikora neza inganzo ngari kuzihitamo byo ni ntago byigize bi nkitangira gutekereza igitekerezo cyo gukora gakondo gukora konseri nta bandi banje mu mutwe ni inganzo ngari inganzo ngari sinatinya kuvuga ko iryo torero rya mbere mu Rwanda bafite igikombe cy'isi bafite ibigwi byinshi mu makompetisiyo yabayeho mu Rwanda nibo bakegukanye bafite ubuhanga mwarababonye muri bar bakoze neza rero kuba twahuza imbaraga tukereka icyiza abanyarwanda nabitekereje byihuta
bamba hafi ndacyababamo nubwo bwose wenda ntaki ntagihorana nabo munsi ku munsi ariko nabantu nkorana nabo iteka ryose n'ikindi ni uburyo bwo kugira ngo abazaza kureba batazumva kuririmba gusa ukunde mudiho nawe abone inganzo ngari zibyina intore bahamiriza abakobwa bashayaya ntekereza ko ngushubije so reka twite dufata ikibazo kimwe na problema kimwe kugira ngo twite dusoza press conference turabifatira icyarimwe thank you so much nitwa Patrick de Entertainer Apotre ubwo ndashaka kubaza ikibazo cyusa migabo munarebye kuri YouTube giye kuzuza imyaka 5 iriho kubera iki uyu munsi none nyuma y'iyo myaka yose nyuma ya wagiye usora n'indirimbo zitandukanye aniheruka yitwa isengesho maze ukwezi kurengaho n'urugendo rwa rimeze rute kuvuga ngo reka mite mino ndirimbo nyamara warasohoye nyinshi niyo nziza ufite impamvu wenda wayikomoje ariko by'umwihariko n'urugendo rwa rimeze rute umaze muri gakondo hanyuma gakondo irimo iravahe irimo irerekeza he mu mboni za cyose hanyuma manager muyoboke mukorana nka manager wawe ni umujyanama by'ubushuti mukorana by'akazi bimeze bite urakoze nitwa Noblaine ndo social media influencer nanjye nje kubaza ikibazo bibiri kugira ngo nihute cyusa kuba kuri line up yawe yaba performer ufiteho ruti twabonye ruti igitaramo yakoze irusororo umwaka ushize akaba ari umuhanzi wakoze igitaramo kiri successful kuriya kina gitusha ku mitima y'abantu benshi bakunda injyana gakondo ukaba mufite kuri line up wumva nta challenge ufite kuba uzasoza kuri main artist mu gitaramo gihari umva nta challenge nini wihaye mu gihe yabanzaho ukajyaho umva ibyo bintu bidashobora kugukoma mu nkokora secondly ese ikibazo nashaka kubaza na ikibazo ruti ariko nawe reka nkikubaze kuko uri muri movement ya gakondo abantu bakuzi bazi cyusa wigeze no kugira akantu ko gutrendinga harashya nge namenye cyusa bwa mbere hari trend yabaye kugeza kuri uyu munsi utekereza yuko izina cyusa muri gakondo uribona hinga mu myaka 10 iri imbere uyu munsi ugiye gukora igitaramo yego ariko utekereza yuko challenge abahanzi ba gakondo bahura nazo kuba abantu benshi muri media badafata gakondo nk'uko basupporting izindi njyana ni ibintu bikunda kubaho ubona mu myaka 10 iri imbere gakondo yibona he tugifite n'abahanzi bakeya binatewe n'uko n'abantu benshi bakifata nk'injyana igomba gukorwa n'abantu bamwe na bamwe thank you harye cyambere na hera ku cya kabiri cyambere tuze kwita icya iki cyaruti ikiza cyo muri gakondo umufana w'umwe bari umufana w'undi buriya nta mashyaka tugira usanga umuntu ukunda ruti akunda cyusa akunda masamba akunda Jules Sentore akunda muyango twebwe dufana injyana kuba ruti yarakoze igitaramo cyiza ni byiza rwose narakibonye ni cyiza ariko nanjye ndashoboye abantu mbona mu bitaramo ntekereza ko nta n'umwe udataha yabize ibyuya bitewe n'uko yabyinnye ndashoboye kuba yabanza nkakurikira nta kibazo cyane ko mfite abafana banjye nyine tubahuriyeho muri gakondo ntago tugira amashyaka ngo ngiye ngo ndi timu runaka ngo ndi ngo ni timu runaka dufite uburyo twunze ubumwe dufana injyana ntago dufana umuntu harya ikindi ni yabajije kubera iki indirimbo imaze imyaka 5 kuri YouTube wayihisemo impamvu mpisemo kuyishyira hanze igitaramo Migabo live concert ntabwo ngiye kwerekana indirimbo oya ahubwo ngiye kwerekana uwo nahimbiye Migabo nayihimbye 2019
ariko nyishyize hanze ubu nshyize hanze igitaramo gisingizwa uwo migabo naririmbaga hari impamvu kandi mwese murayizi si ngombwa ngo tubivuge kandi n'imwe mu ndirimbo nahimbye zuje ubuhanga mvanye mu mutwe wanjye ni ukurikiye ikinyarwanda kirimo harimo ikiboneza mvugo cyiza niyo mpamvu rero iri mu ndirimbo njyewe ku giti cyanjye nkunda kandi nahimbye wenda ubajije abandi bashobora kukubwira iyindi ariko migabo ni imwe mu ndirimbo nkunda mu ndirimbo nakoze hari uwarumbajije mu myaka ngo itanu uko tubona gakondo njyewe uko mbona gakondo mu myaka itanu bizaba ari byiza kubera iki hari urugendo runini cyane ubaze nk'imyaka itanu ishize aho gakondo yari iri naho ubu n'ubu byari bigoye kuba watekereza ko umuhanzi wa gakondo ashobora kuririmba akuzuza arena ubwo ndavuga itorero mwarabibonye mu nganzo ngari ku bujuje hariya abahanzi bose ba gakondo bakoze igitaramo ahantu hose haruzura bivuga ngo iki rero abanyarwanda bakunda gakondo yabo ahubwo wenda mwebwe abanyamakuru ni mwebwe mutabibasangisha mudufashe ahubwo iyo njyana igere ku banyarwanda bo bayigenerwa kuko abanyarwanda bakunda gakondo yabo murakoze mu myaka itanu ndabizi neza ko tuzaba twabonye abandi bahanzi barenga icumi bose baririmba gakondo kuko muri gakondo biragaragara ko harimo ubushobozi no gutera imbere icya nyuma ni Alex yabajije mukora na gute inshuti manager cyangwa umuntu kuri hafi Alex icya mbere ni inshuti yanjye ubu ngubu twakoranye kubera iki gitaramo ntawamenya dushobora no kuzakomezanya no mu bindi bitaramo biri imbere cyangwa se akanambera n'umujyanama ntawuvumira itararenga ariko ubu nicaye aha turi gukorana muri iki gitaramo ariko ntawamenya na nyuma y'igitaramo twakomezanya n'ibindi bitaramo ese murakoze cyane bamusubije cyo zagusubije gute ntabwo ari uhari reka icyo kibazo ukunda igihe cyose ndi hano n'umuhanzi ukunda kukimbaza ngira ngo turabona na Ben barakimbaza ndi hano na Platini barakimbaza reka njye gusubiza ngo ntuzongere kukimbaza wamuha ubushobozi abanza mu Rwanda bose ni abamanagingo bafite impano ariko this time ndi muri pozisiyo yo gufasha abahanzi batabasha gukora ibitaramo kandi bafite ubwo bushobozi buhari ariko kugira ngo babihuze n'umuziki barimo gukora n'icyo turimo gukora nka disi entertainment so ubutaha rero iyo nafashe umuhanzi ndabivuga ngira ngo nabi ariko kugira ngo ndabibabwiriye hano muri uwo muntu umwe nayishimiye cyane iyo igihe uyu mwanya twabonye na kuri sata so rero ubu noneho ndi mu gitaramo gusa nubwo ngira ikibazo ku kimaze niba ugira umuhanzi ufashe aho kore yu n'abandi ndibabwira si byo thank you asante so mbere y'uko cyose adusoreza press conference hari abavandimwe babiri tutari turi kumwe nabo bagize icyo bakora harimo umuhanzi ndabashimiye ko dukoze press conference nziza nanashimira n'abanyamakuru ko mwabajije ibibazo by'ingirakamaro hari igihe wumva nk'umunyamakuru akubajije nk'ikibazo ukibaza uburyo kitanahuye naho n'ibyo murimo ariko rwose mwakoze akazi kanyu mu buryo bw'ubunyamwuga ndashimira cyane abaterankunga yuko baduteye inkunga kandi ntekereza ko no mu bindi bitaramo muzakomeza gutera inkunga abandi bahanzi nanashimira cyane abanyarwanda kuko atari mwebwe ntago twaba turi hano ku bwanyu muramutse mutaje mu gitaramo cyanjye ntekereza ko kitaba ndabashimira cyane nshimira abamaze kugura amatike kandi mukomeze mugure amatike atarashira tugire umuco wo kugura kare atari ukugura umunsi wa nyuma amatike ukabona arashize mugatangira gushakisha uburyo mwaza mu nzira z'ubusamo tugure kare ubundi muze mbijeje ko muzabona igitaramo cyiza nongere nsubiremo umuntu utazaryoherwa n'igitaramo
njyewe nzamusubiza itike yaguze n'ubu yabisubiyemo umuntu utazaryoherwa n'igitaramo nzamusubiza itike yaguze ariko ubwo nimubona aho izi byuya urimo urabyina ukaza umbwira ngo ntiwaryohewe kandi mbona ufite ibyuya ubwo bazaba ari ikibazo ndabashimiye rero mukomeze mushyigikire gakondo murabagira inama